Şey. Già, ti scoiterei. Scattaggiamo cane, giamba, dambo, la soca, cane. Aja è, sa come una vera è un... A vera è un zoga, a un zappi, a un cini. E a rangisa, a cagenda, tutta una fuga. Shakodi, pure vai a fare, è proprio come cane. Io sera, a cusco scatti assassi. Scatti assassi, già, ta, diamo, mi vino, vai a muoio, e mi diamo un po' di amun, David. Io sera, cani ni so, a cusi. No, ma faranga, io sera, non mi vuoi, vai a cuciramo. Pretenze, mamma, sha. Pretenze, musaze, uomo. Daje musaze mutuke. Wese ntari igifuri mama dog. Aya ndamuhamagara. Ndamuhamagara kanze musaze mubeshye ko amata yashize y'umwana. Ni ibintu byose byashize. Bireye ukuntu asa. Kandi ntago byashize ka. Nze musaze. Uze umva ukuntu asa ari yari mihanda. Tuzi wumva kagiye kuvuka kandi ndamubeshya amatara hari dore ngaya arimo. Alo, si kibite? Alo, bite byawe uri hese ku buzindu tugiye tutavuganye. Allo! Come up and under the mamma got it. Panza di network. Se non c'è il mamma dopo. Ah, già, già, se vuoi sapere, già se vuoi sapere. Già, ti ricordo, se coco, adesso è Marisa, la tua c'è la Marisa. Come ricordo, se ricordo, se ricordo, se ricordo, se ricordo, rikaze ambi dore none network nazo ziri kumvanga network azanze uko ndi gukoresha tigo biri kwanga pe hakureba nk'ibintu abara yarayiyahuze nta kintu abajye yashyize mu nda abari aho ngaho ugasubiye mu kabare yarari kumwe na Andes ashobora kuba agiye kureba Efta kuko yarari mu niba ari kumwe na Efta mana y'isi n'ijuru bagiye mu kabare. Allo? Ahubwo se aho ko nari kukumva neza bimeze bite? Wagiye hese ubu? Ubundi wagiye hehe? Hehe, ubwo ugiye kureba Efta rero mugiye mu tubari. Ariko bamva nta soni ufite. Reba ubu ugiye nta kintu kiri hano, nta kintu kiri hano, ibintu byose. Ukagenda tutabivuganye ubwo se ubugiye ute cyangwa kuzindukira mu kabari niko kazi wabonye namenya se ugiye hehe ubwo uri kumwe na Efta urumva atari akabari reba nk'ibintu uba wanyweye hano uba uri kunywera hano reba aya ma B1G ubundi wagiye ubwira bosi wawe akaguha B1G ugomba kunywa mu rugo apana kujya kugura izindi mu kabari amafaranga ubundi udapfusha amafaranga ubusa koko. Iki? Hari icyanjye? Ni icyanjye kuko amafaranga uri kuyamara uri gusesagura. Ndeba nk'ubu wagiye wasesaguye. Ubu waguze amata y'umwana. Sura abana amata y'umwana yashize. Nta kintu gihari ifu y'igikoma yashize. Nta kintu kiri hano. None uri gukomeza ngo uri kunywa inzoga ngo uri kunywa inzoga. Reka ndebe no muri stoke ko n'ibindi bitashize. Nabibona, nabibona, muri firigo ntararangaye nta kintu kirimo, mana y'isi n'ijuru. Amavuta yashize, gaze yashize, ya koko. Koko ya noneho ntibatakizana. Bindeba henge nshinzwe guhahira urugo rwawe. Nshinzwe guhahira urugo rwawe. Njyewe ni njyewe ngomba kubireba kubikontorora nkareba ko ko bitagize iki naba naguri gusinda se wasinze kora nzi ko mikubwira mu gitondo nari nzi kuri buzindukire mu kabari ariko wagiye ugira n'isoni njyewe sinda reka reka kasinye mu nzoga
sinyi nzoga urabizi iki wayini ni iki wayini se ni nzoga wayini ni fanta ni fanta yego ntari bisa ubwo iburyo ririmo yakugaragaza bibi uri mura kinduka uzaba se nge nago natera indabyo nago nagira kuri urugo rwego ariko reka nkubwira sinkeneye kuvugana ibintu byinshi ntabwo nkeneye kuvugana nawe ibintu byinshi uzabaze nge ntabwo natera indabyo ntabwo nagira kuri urwo rwego ahubwo winjijisha winjijisha uzindukiye mu kabari gute uzindukiye mu kabari gute uzindukiye mu kabari gute nta soni hari ikintu ubusize hano warangiza ukaza unyibwirisha ayo magambo yawe adashinga uba wumva wajya umenya ko wabyaye ariko wajya umenya ko wabyaye ararara ubugoryi bwa hese wajya umenya ko wajya umenya ko wabyaye wajya umenya ko wabyaye ntago nyagabanyije ntago nyagabanyije ndayagabanya gute umwana yabuze amata uwibere mu kabari uri kunywa ngo B1 gin Nibaraguze iki? Nta soni ufite. Dore no ku ishuri rya Dubai baranyandikiye message ngo urashaka amafaranga ari somero bitarenze ejo. None wowe uri aho ngaho uri kumira icupa. Umbwire iki? Wi. Mbwira ndakumva. Mbigurisha bwahe nago murya nago buri munsi urya nago buri munsi urya nago abana bawe barya abashyitsi baba badashira abashyitsi bawe badashira nanjye ndabagira nyine none si urumva ibyo bintu urumva byamara ukwezi tubona n'abashyitsi kandi hoya ntabwo bari umufuka w'umuceri ngo wose ushire hoya none se twe niturya none se niduteka buri munsi ahubwo wowe uri gushaka kunyibwirizwa gutyo amafaranga uyatsinda mu kabari amata y'umwana yashize pampa yashize ifu y'igikoma cy'umwana yashize umuceri n'amavuta byashize muri firigo imbuto z'umwana zashize mbigurisha se mbigurisha ye abana bawe ntabwo barya cyangwa ngewe ngo nte ntabwo njye najya kubara itariki ngewe ndateka tukarya umva ndateka tukarya njye ntabwo ibyo najya umva nkubwire njye ntabwo najya kubara ibiryo ngo ndateka ibi ngibi uri kumva wowe kuki najya nkubarira inzoga unywa ntabyo kumbarira niba ari ukumbarira ubyihorere nakubwiye ibyo nkubwire cyane ntayanywa buri munsi se noneho nzareka kumuha amata ngo njye mbara aranywa umwana wanjye agomba kunywa umwana wanjye aranywa buri munsi aranywa umwana wa none se urumva hari ubwo ari igikombe kinini umva nkubwire hari ubwo tega amatwi ariko aya
Oya, harugari igikombe kinini. Ari kinini nabyumva na agakombe gatoya kandi agakombe gatoya akanywa iminsi itatu. Iminsi itatu. Njye nyanywa se nyanywera he? Nta. Serilaka simya ibingana gute? Ni gatoya kaza. Aka ubundi akarya nk'iminsi itatu kakahita agashira. Ntabyo njya nabyo njya ahubwo wikireguza ubusa garura ayo mafaranga niba utaragera ku rugarura ayo mafaranga uze tuvugane urayafite babari utanzamurira isukari si iki babari utanzamurira isukari utanzamurira isukari nkavuze induru hano tebuka Ekonomi iki urambarira wowe ibyo ngibyo ubundi ko ushinzwe guhaha wowe ushinzwe guhaha ntabwo ushinzwe kubara ibiri mu rugo uri ko byumva none ugiye kuba nka cya kigabo cy'igisambo cyabariraga inyama ku mugozi iminsi itatu ya hehe abo sindimo uwasinge wikireguza ibyo bintu by'ubugoryi ahubwo banza icara wige tebuka ukuze tunavugane ku bya doboye tunavugane n'ibya hano iki ibirozi ni wowe ubyigirira singe uwasinge ntabwo abo nzi abasinge ntabyo nakoresha njye nkoresha amasengesho yanjye nakubwiye ngo ibyo bintu si bikureba njyewe bindeba ni ukureba ko byashize ibyo ntabwo bikureba kandi byashize tanga amafaranga kuko urayafite uri kuyasingira umugabo uzindukira mu kabari ubundi aba ameze ate ubundi umuntu w'umugabo ufite abana ufite umuryango asindukira mu kabari usigaye warabaye imbobo koko nta kazi wagiyemo ntabwo uno munsi wakoze uno munsi uzindukira mu kabari gute uzindukira mu kabari kutakoze uno munsi mbizi kutakoze kuwa kane ari igihe udakora wazindukiye mu kabari gute wagiye gukora saa aho ngaho uri mu kabari niho usigaye ukorera ngo bw'ikimeni mwaraye musinze ikibanza ntukazajya ubeze jambi bintu usigaye utavuga nibyo ngo yagiye ambwira ngo agiye guhita aza njye ntabwo narinzi gahunda agiyemo urumva ko jambi atabizi rero niba atabizi saba komisiyoneri niwe mu komisiyoneri wenyine uba muri uru rwanda ntayibaze uretse ucishaho akazi nyine kandi jambi ari urenze muri gasanze nta kintu mvugana nawe ibyo bintu tubireke nta kintu mvugana nawe ngo ibintu uke muri ibibazo biri mu rugo rwawe ahubwo ndumva uri na hafi niba uri gatunga rero tebuka ahubwo uze tubivuganeho gatunga tuzi ndambara iminota ingahe kugira amagambo menshi uba utangiye no kumbarira iki uba ku rugendo ruturuka mu gataka ugera i gatunga si moto se ubizi ko nagenda moto wenda nagiye n'amaguru
namaguru wagiye ari kuri no kumbesa nta nubwo uri gatunga ubwo wicariye kwa gasongo ni uri kunywa inzoga we na hefta wana ngo wankangisha amagambo uri kumbwira uvuga ibyo ushaka upfa kuba uri butaro kazi ugakemura ibibazo by'umwana wanjye ukumva na banke ni inshingano zawe ni inshingano zawe ntukazajya wibunza inshingano zawe abagabo muba muri mu tubari muzindukira mu tubari ntabwo ari ngombwa wikivugishwa ibyo ngibyo niba kibaho se ntabwo wahira se njye se nkwiye kwihahira uhari njyewe se ndi umugabo udahari nakihahira ariko urahari uracyahari ugomba kubihaha ukanyitaho ukanita no ku bana bawe ibyo uri kuza kumbwira ni ibiki ntabwo mvuze ko utabikora ariko noneho uri kubyibagirwa uri kuzindukira mu kabari ukarara unywa inzoga ukibagirwa yuko ukagenda tutanavuganye n'ibyo tugomba kuvugana hano mu rugo ngo si urumva ntukambesere dore njyewe nywa panashi dore nk'ubu uko nakibyutse dore iyo nanywaga panashi iracyari hano nta wayini nanywe wimbesera nayimesa njyewe nazindutse kare nka saa kumi n'imwe ndamesa imyenda wowe mbona wahekereye mu ntebe zagukomaguye b1g ndongera maze kumesa ndongera nisubirira mu buriri ndaryama aho mbyutse nsanga wagiye ngo surazi umbwire iki ntabwo nari mubwiye ngo woze ibyo nashaka ko mbyuka nkusanga mu rugo nkagutegura ka burekifasite twarangiza tukanavugana ntabwo nari mubwiye ngo uhindure pampu umwana kandi ukomeza kunyivugisha aya magambo ngewe ibyo nakubwiye tuvugane ugaruke uracyari hafi uze tuvugane iby'umwana namenya ari ibiki se atari inzoga buretse burataha wasinze ntacyo mvugana nawe uhiga amafaranga amajwi ari kugusubiramo mwicaye mu kabari ubwo ugiye kwitabira telefoni muri tuwarete njye ntabwo ndi umusazi ibintu ndi kukubwira nibyo nakubwiye ngo ngwino turindira amafaranga ugende yanywera ashire ntabwo njyewe ndashaka ko ugaruka vuba cyangwa na gamoto mwisangira aho ngaho oya ibyo urabesa ndakuzi izo n'irenge zawe urabesa wowe urabeshya ahubwo niba uri hafi wicisha abantu ariko umuntu nawe ukababwiza ukuri murangiza mwivugishwe ngo abantu ngo abagore ntabwo bagiye guhiga ahubwo utwo wabonye natwigiye kutunywera udusindire dushire kandi aribyo uribuze ubu uraza kuza wasinze nyine kuko wazindutse ujya mu nzoga we na efuta nta kindi ubwo mwicaye hariya kwa gasongo cyangwa ngo no siteresi niba ari no siteresi wagiye kugabanya siteresi wagiye kunywa b1 gin ngo ugabanye siteresi
nazo mbabari skaitum babari rutaye uze tuvugane cyangwa nje uranze ikintu ndumusaza iterega moto musanga huri ubanze yamereze nzana maguru gute sufite amafaranga nakubwiye ngo ga dore gaze yashize tega matwi ariko mbanza nkubwi ndatekera iki umwana hano arabwirirwa uno munsi gaze yashize njyewe ariko sha mana Yesu uko nta nisoni ugira mu buzima njyewe njya gucanisha inkwi ufite amafaranga wagiye gusinda uri kumira icupa rimwe wiyongeza brushette njyewe imyotsi ijya kunyica wicaye mu kabari uri kurya brushette ntabwo ibyo ngibyo byabaho ahubwo ubyibagirwe mu mutwe wawe tureke na gaze se gaze ntabwo wenda gaze nayitekaho uzana umufuka w'amakara ducana amakara wowe urambwira ngo njye gucana ku nkwi ibyo se bivuze iki wowe kunywa inzoga hafi amakazi angahe ugeze ku 14 kandi unywa inzoga z'ayo mafaranga senyisa ziyigumanira uziriye senyisa se ninde wakoresha senyisa wowe se kuki ntabwo nakuganyohereza amafaranga agaragara ngiye mpaho ibintu mpahire rimwe ntabwo nshaka ko unyohereza iki koko ntabwo icyaka kubera yuko mana yanjye nanjye nagiyeyo rwose koko ntabwo iki nta mavuta arimo igicupa cyayo ntayo arimo kandi koko nta nubwo zikiboneka ntabwo zikiboneka ntabwo zikiboneka ntabwo izi koko zikiboneka rwose sinzi uko byagenze ntazihaba haba gaze yigo twakiguriraga nuze mu gatsata ariko ntabwo akibayo njyewe ntabwo mbizi kuko sinyikoresha bizi nde ntabwo mbizi ntabwo nyikoresha ni ngombwa se mubwire ibyo nkora kutirirwa hano wabimenya gute ku byo nkora kutirirwa hano wabimenya gute savayo iki se nyisekera njyewe sinkeneye guseka nawe mbabarira uzi ukora ibyo ukora ibindi ubireka ubwo biwani ikugeze mu mutwe ubwo zikugezemo ziragushyuhije mu mutwe naza nanyora ntabwo ngomeza guterana amagambo nawe bajambirwe nibo bazinyoye sinkomeza guterana amagambo nawe niba uri hafi ngwino tuvugane kuri telefone se turavugana iki ngo ngwino wowe tuvugane ibibura hano bikemure ntacyo mvugana nawe namugira inama y'iki ari buba wagutwaye bimeze bite
Maji twara ye ko mwamwazindutse mujya kunywa B1G. Nasaze Yesu, ubuse kuba wazindutse twari uwo mugabo akagenda nta n'ibintu tuvuganye koko. Ubu bona utamye mukiye koko efe. Ngahi baze nk'ibintu uri kumva. Yagiye kumugurira B1. Mugorwa iki? Ayo makara nayo nagura. Nayo nagura. Njye ndagura makara sense gute se uri kunywera amafaranga angana gutyo. Ntabwo nkomeza kugutesha umutwe. Wowe nanjye mereza amafaranga urebe ko nongera kuguhamagara. Uranyereza amafaranga y'umufuka w'amakara. Unyoherereze uri kumva tega amatwi. Eti? Nayo nkohereje kuri WhatsApp. Reka mbikubwire nawe uri kubyumva. Ubundi se waje mu rugo tukavugana kuri hafi. Igatunga se ni iminota ingahe? Wateze moto? Yego. Tebuka nyine. Icumi se ubundi aramara. Ubwo se icumi aramarira iki? Ubundi icumi aramarira iki? Icumi ntanagura amata y'umwana. Umva nkubwire rero. Umva nkubwire. Umva nkubwire. Ntabwo ibyo bintu nabikora wirirwa usindira amafaranga ntibishoboka mwene rute. Ntabwo ayo mafaranga nayafata. Ako nyamara wasaze. Umaze gusinda. Nabije wa wankorera. Nabije umore ntabwo ibyo bikureba. Wowe ushinzwe guha. Buretse nkubwire. Ushinzwe gutanga amafaranga tugahaha apana kuza kumbarira. Wowe urambarira gute? Ntabwo bibaho. Njye ntabwo ibyo ntabwo bikureba icyo ushinzwe ni ugutanga amafaranga. Sha ibyo byihorere ngwino tebuka tuvugane ibyo bintu. Sebe nakwe sarayirya irahari. Irahari nkubwira ko yashize. Umwana wanjye amwicishije inzara. Dobayi nawe amwicishije inzara. Ntari bubone uko arya. Ubwo se urumva. Yagiye ku ishuri se yabaye ko tumugemurira ku ishuri. Direktisa saramutekera. Ariko sha. Ayo mafaranga wowe uri gupfusha ubuse ya mibare yawe ipfuye nyine. Iyo mibare yawe irapfuye amafaranga yongeranye yongeranye umpereza amafaranga mahire rimwe. Ntabyo nagusabye nta baji yanjye nta n'ibiraha nke. Ntayo nagusabye. Na super deep nagusabye. Nta B1 G nishaka. Wowe ngura tuvugane uruve mu kabari uze tuvugane. Nta kabenzi nicyo. Nta kabenzi njyewe nicyo. Ntabwo njya ndya ububenzi. Mbabarira ahubwo witsaza mu mutwe wowe ngwino tuvugane wiza kumbwira ibyo bugoryi budashinga. Urumva ibintu uri kumbwira bidashinga koko. Ahubwo waba dayimoni niba bazute bakongoshe kujya mu kabari mu gitondo. Kambe nkureta.